Izi mbaraga zo gusenga yasenze atatura n'akanwa ngo avuge, ni imbaraga zimenagura imisozi. Gusenga kujya gufungura imiryango yanze gufunguka. Ntabwo nsubira kuri yo nango mvuga uburyo yasenze, Imana iramwumvira, iragenda, urufi ruramutwara. Ntabwo rwayobye direction yaho yo Imana yamujyanaga, kuko iby'isi byose byumvira Uwiteka. Rwaramujyanye, rumuruka ku nkombe y'i Nineve, ajya kubwiriza ubutumwa i Nineve. Abwiriza ubutumwa i Nineve, ahageze yavuze ubutumwa, ngira ngo yavuze ubutumwa bwa nyirarureshwa. Ngira ngo ahari ntiyavuze nk'ubishaka cyane. Ariko ngo abantu b'i Nineve bumvise ubutumwa, no amini, ubutumwa Yona yigishije, kuko baravuga ngo Yona yagiye yari ari mu nda y'ifi, ngo ifi igiye imurutse ku nkombe, kandi abantu b'i Nineve bari bafite ibigirwamana bizera by'amafi basenga, batekereza ko imana yabo ariyo izanye uwo muhanuzi. Ngira ngo nayo yari sisitemu yindi Imana yari ikoresheje, nubwo Yona atari yayumviye, ariko ubwo yagarukaga mu murongo muzima, Imana yakoresheje indi ngingo ikomeye kugira ngo abantu b'i Nineve bumve. Ngo ifi imurutse, abamubonye bwa mbere ikimuruka ku nyanja batangiye kumva ubutumwa bwe bwataye kuvuga ngo: "Nimwihane, nimutihana muzanibuka." Nyuma y'iminsi 40 hano muri uyu mudugudu w'i Nineve, cyangwa se uyu murwa, cya kino gihugu cyanyu kizaba kimaze kurimbuka mwese. Abantu ngo wese.